Byanjye bireze. Iyo nzana agasuka sinari gukuramo uduke. Batahaca bakajya ku nkiko. Yewe muzehe. Amakurura. Ni meza. Ko wabuze se? Ntabwo wanshakaga. Wanshakaga? Byagendaga se? Ibi byagenda gake gake. Ariko wikwihutisha ibintu. Oya, ntabwo ndi kubyihutisha. Ese urumva kugushaka byabura? Ni ukuvuga ngo rero, ari ukuvuga ngo ndi umusaza, ariko ntugire ngo hari ikindi. Na muzehe, mbwira vuba, nta kibazo, ngendeho. Wavutse nkureba, ndeba imikurire yawe yose nayitegereza. Nuko bigenda utese. Ndagushima, mbona ko uri mwiza. Ndavuga ni kariya gakobwa ka mawuzi rero kankuriye mu maso, hari ukuntu twavugana nkagatikura. Ese wari waragiye muri ayo mahanga, uza warahindutse? Oya. Ko Nahindutse se gute? Ni ukuri umeze neza. Oya. Sha, na sheke nayisinya. Yego. Ni ukuri na sheke nayisinya. Si ko wanyitaje? Oya da muzehe. Utese Vuga uhagaze kandi. aho ngaho nyine. Nese kugukoraho ndi inyamaswa? Ntabwo uri inyamaswa, ariko vuga uhagaze aho ngaho. Urabona muri 94 si waza nka kuyigisha n'udukuru twa kera? Oya, mbwira uhagaze, nta kibazo. Nese ndaba nkujyamyeho ngo ndaba mpagaze? Mbwira uhagaze nyine. N'ubundi ndahagaze ntundyamye. Nta kibazo. Ni ukuvuga ngo se wakwegera hano nkakubwira wikwiza ibukira. Kubyumva. Ni ukuvuga ngo ntabatwumva ngwino hano. Ni ukuvuga ngo ukuntu ibintu bimeze, urabona umugore wanjye yaragiye ansigana n'abana. Wansura? Oya. Utese kandi. Ubana nande se? N'abana gusa. None se abo bana nta kibazo wabigiraho? Abana se ntacyo. Oya, ntabwo. Twabafata tukabarindagiza bagatoka. Byakunda. Ese wakwirukana abana wabyaye? Karabo, aho wakumva nkakubwira wavutse nkureba nanguhoza nkaguheka, uri kubyumva? Turi kujana se kabisa, utangoye nawe wareba ukuntu tubigenza tukinyiganyiza, hari ingingo z'umu zitagikora. Oya, twajya kwa muganga. Oya, ntabwo ariho kwa muganga ubivuraga. Nakubwiye ngo ni ukuvuga ngo njye mbaga njyenyine n'abana gusa. Ndi kukubwira ngo n'umuntu wavutse mureba kugira ngo ibindi bisore bizagutoroboze, narakubonye uri umwana. Wow. Nguhe iki se kandi? Nguhe iki? Ko wikwigira nk'umwana nk'utabizi. Ubu turebye twasanga umuhanda utaranyuzwemo. Ese umuhanda ntiwawunyuramo buri munsi? Oya. Inzira z'amayira. Iyi ni inzira, n'iriya ni iyindi. Nese se ebyiri? Si ubu nkwite ngo iki? Mbere na mbere reka nkubaze akabazo: wanyemera tugakunda? Kubera iki se kandi? Reka, ndi umwana. Nanjye ndabizi ko uri umwana, ariko kugira ngo abandi basaza bazakuntange, n'ubundi nitwe musigaye murakunda. Abasaza se Twavugana. ntabwo bakundana n'abakecuru. Reka, ubwo se urumva ibyo byavamo? Kubera iki? Oya, biba bisaba gushaka akana kakiri gatoya. Nuko bihari. Urabwira ngo jina kuko akajayo birinduka kakabirinduka urusa. Oya, ni ukuri pe, unyemereye tukagenda, ni impamo y'Imana, byaba ari byiza. Ariko se ubundi muze, aho iwawe uri kuvuga hameze ute? Ni muri paradizo, kugerayo ukisanzura byose tukabisohora. Ngaho tugenda unyereke ukuntu hameze. Kandi se tugenda. Tugenda. Bote. Nyobera. Ese kuki utari kwemera ko ngufataho noneho? Ngaho tugenda nyine, nyobora. Ikote, akarabo, mfata neza, ariko wumve ko ufashe umugabo. None se singufashe neza? Akarabo, uvuga ngo ukigera iwanjye wisanzure, byose ni Oya, ngaho ibyawe. Tugende nyine uhanyereke. Tugende uhanyereke. Sikari mu rugo twifite ngira ngo Zana tuteme iki ngiki gikomeye. Sasangiza utu turuma vuba, gahura n'amacinga. Zana nkwereke nyine kanjye ndabishobora, kanjye. Kari kwibaraguza. Nacyo kirakomeye. Igihe kibaragwije wagira ngo gafite agahane. Ugahita urebe ko twari. Hajya wahishije. Wahishije nyine. Ariko wahishije ibikira ko natabibonye. Imboga nanone naziteka. Noneho mwagiye kompongana. Komera cyane. Bimeze bite? Turakomeye. Turakomeye. Yaba ibyo mumbwire ngo mwabimaze rero. Twaharuye. Byose se murabimara? Byose byose. Ibyana bizankumbanya. Twaheshe. Byose byose mwabimaze? Twabimaze. Ni ukuvuga ngo Wari watubyara ngo urazana ibijumba. Maze iminsi ndi kubagotera mu rugo, kandi namwe mwabikoze neza. Ntabwo mwagiye muba incakuzi ngo muce hano, muce hano, babanzanire mwitwe. Oya. Nanjye uyu munsi mbahaye poromosiyo, mujye kubunga uwashakaje n'igisenyi n'ikigaragara uki. Kigali. Bapfa kutabanzanira ngo murice umugesani, babazana mwitwe babashaka. Tuje n'ikigali. Iyo murashaka kugira aba ariyo muje, mugende nyine. Tugende tumusigire inzu. Byakarenze. Kari si wakomeje kwiheza, nabishutse biragenda biromongana, ni ibyana nasigaranye nabyo. Wagiye si cyangwa baracyahari? Abantu ho kumara ikizi nabereje baratoka, sinaba nzi ko nzanye nawe noneho nkabirekera. Y'umuhoro. Mbese muze wazana intebe tukicara hano. Ni karibu wisanzure. Oya, zana intebe twicare hano. Ni karibu yewe. Zana intebe twicare hano tuganire. Si ibibazo, ntabwo ushaka kwinjira mu nzu se? Naguhaye karibu. Oya, ntabwo nshaka kwinjira mu nzu. Ni ukuvuga ngo ndaje nguhaye karibu winjire mu nzu, si ngiye karibu nafunguye. Oya, ni iyihe mpamvu utakwinjira mu nzu? Ntabwo ndicara mu nzu ariko. Ntabwo ndicara mu nzu. Uricara hanze se? Ndicara hano. Kubera iki se? Mbese iyi niyo nzu nziza wambwiye? Usi kubwa ku myaka ngezemo, ku rugero ndimo, umuntu ufite iyi nzu akagira hariya hose hangana guca nagira he? Wasanga na hariya atarahawe. Ni kwande? Wasanga atarahawe none. Ni mu kwanje. Hose. Ni mu si ubu mvuge mvugirize. Aha hose ni mu kwa, ni ukuvuga ngo Twicara. Ni ukuvuga ngo ukuntu ibintu bimeze, urebeye hanze y'inzu ukuntu isa, ntabwo wagira ngo uko wayibonera imbere ngo ni iyi ngiyi. Wajya unafashe amashusho yo hanze ndayazana nyashyiramo hano, injira urebe ukuntu hameze. Oya, ntabwo byashoboka, ntabwo ndicara mu Sigatumwa we. Ntabwo ndicara mu nzu. Ntabwo wicara mu nzu se? Oya rwose. Mbese ikikuzanye si ukureba inzu ukuntu imeze? Nyine zana intebe twicare, nayibonye. Si wakwinjira ukareba muri koridoro? Ngaho tugende ngo ndi kumva babigize birebire. Si ibyo, si ubundi kare kose nkundaga abantu batagorana nkawe. Iyi, ngaho tugende nyine. Wisanzure no kuri ya myenda iranda ntumbagane uyambaye. Yagiye. Wagize ubwo bubonye hari ikibazo kibaye, ni ukuvuga ngo niba nkubwiye ngo ngwino. Ntabishoboka kandi da. Ibiki se kandi? Uwo mugore. Umugore se wande? Umugore w'abandi. Wabandi se wande? Umugore w'abandi. Ubonye nde? Umugore w'abandi. Umugore w'abandi. Kwinjira hehe ma? Umugore w'abandi. Simurebe noneho turebe icura mu maso. Umugore w'abandi. Tuzabivuga. Muzavuga ibiki se? Reka nze mbafotore. Reka nze mbafotore. Ufotore ibiki se? Mufotore. Foto. Ugende nawe. Abajana kuri rero. Nzabibwira. Kuri namwe murabona ibintu nakoze byose. Imyaka 2 3 irashize nyoko ntawe. Ugiraga ngo nkozwe mu giti njye nta gashuhema nkeneye. Oya, ibyo ntabwo ari byo. Naza tuzayibona. Ufate se bwoko ki noneho kandi? Ahubwo Ni ukuvuga ngo uyu mwana wo kwa Mawuzi. Ese mwayifotoranye nawe. Aka kana k'agakobwa ko kwa Mawuzi kaje gusaba amazi hano. Mbona guterura ijerekani sinayishobora ndakabwira kaje kuyisuka. Iki nimubonye ni igiki? Umusiri ni mwiza kurusha mamara. Anyisize bya nyoko kuba ari mwiza none ngejeje yuko nyoko ari mubi. Nibajije impamvu watubwira ngo tujya gukina byonca. Kumbe ni kuba Anasiga kumwe. kumbe ujya Nakunereye ngo ukuntu ibintu bimeze. Maze 15 nta ntinyeganyeza. Urumva? Nari mubwiye ngo ninjire mu nzu. Nabwo muranyiciye ntabwo agasonga gashize. Iki bigaragaza. Watubwira ngo ntitujyana gukina. Ngo tuze nko nka saa tatu za Se hagati y'ibyo ngibyo ikibazo mufite ni ikihe muri kuvuga hano sahize? Ni ukuzana inshoreke mu rugo. Inshoreke se none umukobwa uje hano wese ni inshoreke? Ni inshoreke nyine. Y'iki se kandi? Ahubwo inzu yacu igiye kuzayihinduramo akajagari mu rugo. Nta bashyitsi bakwiye kuza. Ntabwo. Si ibyo ababagabo. Ababagabo si none abagore bo baje byagenda bite? Ntabwo twabyanga. Mwabyangishwa n'iki? Ntabwo dushaka. Ni ukuvuga ngo reka mbabwire bana banje, sibyo? Twumvikane. Ahubwo inzu bayangirije. Uzi ikinuko kiri guteramo. Ikinuko si none tuyineye. None yiteye. Usibye no kuyinyoma. Ariko singize urusaku rwo Anyobeye. Ngambiriye. wowe n'abana bawe. Aba bana ni intumva. Ntabwo twabyemera iyo ukuzana abagore hano. None cyari sa n'icyayifunguye. Kugira ngo Noneho imvuye kuyihagarika se. utonde mutira kujya kijyome. Ndavuze turyame hasi ngo ukubite uryame. Abagore mukubise iki Nawe gikoni. ryame. Jewe ndyame hasi unkubite. Simwikanze iki? Tubakubita Ryame hasi umuryango. Jewe ndyame hasi unkubite. Kugira ngo umujyane cyangwa tugushake. Bana banjye mureke mbabwire, sibyo? Mumbabarire rwose. Mureke mbabwire. Kuba nababwira nkishira hejuru namwe mukishira hejuru ntacyo byatumarira. Kubera si yuko uripa. Urumva? Umva ariko none ukuntu ibintu bimeze. Mawuze aranziraga. Simwabonye ko umurima yawutwaye? Kitakume ndeba ukuntu biragenda. Wabonye ukuntu umurima wacu yawutwaye? Gakino n'umukobwa ni wa Mawuzi none. Ngaho ibaze noneho, ibaze mukomeje Isura y'inzobe ndetse n'ibintu ziba bikora. ziba. Ni ukuvuga ngo Mawuzi yumvishe none umwana we yageze hano mu nzu. Yanyitendeka aho bahita banyererana ntumwa zongera kungura. Bashobora kubatwerera tukabatwerera. Abana banjye mwambabariye ko nzajya ndajya gufunguza utujumba nkaba. Utakwita kuri ibyo nta kintu byatubwira hano kandi. Ko nabinginze mumbabarire mwampaye amahoro. Nshongera no kwakura Mawuzi. Ugiye kumuha oya ndabinginze rwose mureke wongere mbagurire na fanta ariko Mwagafashera. Ahubwo njyana no kuba mu byakujyana. Yaduha ahubwo Imana iguha umugisha. Urafata se nyisi nanjye mfata yawe. Oya Tujyana kubivuga. Sha ntimubivuge. Nanjye ndabaha kandi niko gusaba. Ndabinginze ntimubivuge sibyo? Babana si kabutini. Si wowe kandi none ko utangiye kwinyigiza ubaye iki? Baragiye ca hano ugende nurangiza kugenda basange wagiye. Ye? Ntabwo urava hano noneho niko ushatse kuvuga. Jye nawe reka nkubwire, jye nawe duhura mu muhanda. Twavuganye soko ugasohoka ugaca hano ukagenda. Namaze kugusoka rero abana bagiye ca hano ugenda. Yarangiye nakubwiye ngo soko yarangiye. Soka biriya binyana ugusanga. Go.